abaturage bakomeje guhunga imirwano bakuba mu mujyi wa Sakanya. Imirwano yabaye ku munsi w'ejo ku itariki ya 14 ubwo Leta ya Kinshasa n'ubundi yagabaga ibice bikomeye cyane muri uriya mujyi wa Sakanya ukomeje kugenda uyoborwa n'abarwanya bari mu Ventura. Reka twongere tubasuze inshuti bavandimwe mwese muduhema kubana natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana akomeza abane namwe muri gahunda murimo zitandukanye. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa kane ni ku itariki ya 15 Gashyantare 2024 aho tugiye kugaruka ku makuru akomeye areba n'umutekano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse tukareba n'umwuka uzindutse mu gihe kuri ubu biri gutangazwa ko mu mujyi wa Sake ibintu bitoroshye ni nyuma y'imirwano ikomeye yabaye ku mugoroba ndetse kugeza magingo ya muri iki gitondo FARDC ikaba ikomeje kwisuganya igira ngo ijye kuvana abarwanya Ventura muri uyu mujyi gusa kugeza ngo M23 ikomeje kubera ibamba FARDC. Mu rwego rwo kumenya uko bimeze ndetse n'umwuka uzindutse ku murongo wa telefoni turi kumwe n'imboni yacu Bwana Kawaya aho agiye kutubwira uko ibintu bimeze. Kawaya wongeye waramutse. Yego, tudatinze wari umaze kumuhuta umwe urambwira uti FARDC ikomeje guhura n'urufa gusenya by'umwihariko mu gushaka kwisubiza umujyi wa Sake. Ibyo byifashe gute? Bose ni mirwano yabaye ku munsi w'ejo ku itariki ya 14 aho Leta ya Kinshasa n'ubundi n'abambari bayo ndavuga SADC ukongeraho Wazalendo yo n'abacancira b'abazungu ukongeraho n'ingabo z'abarundi bagabye ku birenge bikomeye cyane biri mu mujyi wa Sake byo mu Ventura n'ubundi yari maze kubaka basa naho n'ubundi bahiga bahe ibitero birangire mu Ventura y'irwanya yo kinyamwuga irwana no kwatsaje nk'uko bisanzwe birangira n'ubundi zimwe mu ngabo za Leta ya Kongo Kinshasa FARDC n'ubundi bongeye kubikira mu mujyi wa Goma kuko byagaragara ko n'ubundi byagendaga bigaragara ko umugambi n'ubundi bari bapanze kuba bakwataka mu Ventura n'ubundi ngo bayirukane muri uwo mujyi wa Sake birangira n'ubundi bidakunze bityo nuko mu Ventura nayo yagerageje kwirwanaho ndetse nanagerageza n'ubundi gukiza abatsage n'ubundi akomeje kugenda ihamagarira kuba basubira mu byabo dore ko abenshi n'ubundi bari bakomeje kugenda bahunga imirwano bwo kugeza magingo n'ubundi bagikomeje kugenda n'ubundi bahunga mu mujyi wa Goma. Yego, kugeza ubu ngubu biragaragara ko imihanda y'ingenzi iva i Goma ijya muri teritwari ya Rucuru, Masisi, Lubero ndetse na Minova yamaze gufungwa. Mu by'ukuri kugeza ubu ngubu i Goma ese abasirikare bari kubasha kuba bagenda cyangwa se abinjira i Goma banyuraga kuri ubu butaka kuri ubu abaza gutanga ramforo banyuraho Bwana Kawaya? Uravuga usize ikibazo uvuze wakumva ugasubiramo nkakumva neza. Ndi kukubwira ati kugeza amagingo y'imihanda y'ingenzi yinjira i Goma irafunze yaba ituruka mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo ndetse no mu bindi bice bitandukanye bya teritwari ya Masisi, Rubero ndetse n'ahandi. Abasirikare bari kuza gutanga ramforo bari kunyura mu bihe bice cyabagera i Goma banyuze Bwana Kawaya? Bari kujya banyura mu Kivu, bari kujya banyura mu kiyaga cya Kivu bakahita bagera ahantu bitwa kuri aeroport mu Gituku, mu Gituku bagahita binjira mu mujyi wa Goma maze bagahita bategura n'ubundi ikorwa n'ubundi bazanye kujya kwa Take mu Ventura. Yego, kugeza amagingo ya kuba mu Ventura iri gusatira umujyi wa Goma wambwiye uti abasirikare bamwe ba FARDC basa naho bamaze gutakaza icyizere cyo kuba bakongera gufata Isake. Mu by'ukuri kugeza ubungubu umwuka uri Isake ni umwuka umeze ute mu gihe n'ubundi bitangazwa ko mu Ventura ikomeje gusatira n'ibindi bice byegereye Goma? Mbo kugeza amagingo ya umwuka uhari kuri FARDC nkuko n'ubundi bikomeje kuba bigaragara ko gufata umujyi wa Sake kugira ngo bawisubize bisaba bikomeje kugorana. Gahunda ihari ngo n'ubundi ngo nuko bakaza ibintu bikomeye cyane mu mujyi wa Goma maze kugira ngo barwanye bari mu Ventura n'ubundi batazahirahira binjira muri uriya mujyi. Kandi ariko icyo navuga Leta ya Kinshasa yibagejeje ko mu by'ukuri umujyi wa Goma usa naho uri hagati nk'ururimi kuko kugeza amagingo ya niba M23 igeze mu mujyi wa Sake niba M23 kugeza magingo ya iri mu marembo yinjira mu mujyi wa Goma ndavuga muri teritwari ya Nyiragongo hari hafi ya za Kanyarucinya kugira ngo binjire mu mujyi wa Goma n'ubundi ndabona ko n'ubundi ujye wari gupanga rwose ari ubusa cyane kuko n'ubundi saa ku isaha wakumanga abarwanya ba M23 n'ubundi bamaze kwinjira mu mujyi wa Goma kuko kugeza magingo ya erega abarwanya ba M23 ntabwo bakwinjira muri uriya mujyi wa Goma bambaye impuzankano zabo kuko akenshi baba bambaye impuzankano zigiye zitandukanye. Ubwo rero kuba bafata impuzankano zabo zigiye kuba bafata impuzankano zabo bakaba bazishyira mu bikapu
banyuze bakambara imyenda isanzwe bakinje mu mujyi bumva ko bitabananira ahubwo bo barye bari menge kandi inama nge natanga nuko bakwemera inzira y'ibiganiro kurusha uko bakomeza n'ubundi inzira y'intambara kuko n'ubundi bikomeje kwenda bigaragara ko byo bakora byose mu ventura n'ubundi izanarangira ifasha umujyi wa Goma kandi nyuma yo gufata umujyi wa Goma biza bigoranye cyane kuba leta ya Kinshasa izabinyinga ko bayoboka inzira y'ibiganiro kandi mu by'ukuri umugambi wabo n'ubundi bari bariyemeje baza bamaze kugeraho kandi ziko leta bisima perezida wabo yatangaje avuga ko mu kiganiro agiranye n'abanyamakuru mu mujyi wa Bunagana soze neza ko yavuze ko mu by'ukuri igihe cyose bazabafashe umujyi wa Goma bazagerageza bazabafite ubugenzuzi bukomeye cyane bo muri Kivu y'Amajyaruguru bazahita n'ubundi bacura zimwe mu mpunzi z'abanyekongo ziheze mu buhungiro mu bihugu bigiye bitandukanye hirya no hino ariko byakomeje kwenda bigaragara ko leta ya Kinshasa kugeza amagingo aya idahangayikishijwe nuko abaturage n'ubundi baheze mu buhungiro ahubwo usanga n'ubundi ishira ingo zabo bwite kandi mu by'ukuri bikomeje kwenda bigaragara ko n'abakomeje kwenda bahunga imirwano baza mu mujyi wa Goma ndetse n'abagiye bahunga mu bice bigiye bitandukanye n'ubundi leta ya Kinshasa kugeza amagingo ya abafashe yatangira kugenda ibaha kandi mu by'ukuri muri iki gihe cy'imvura usanga abaturage n'ubundi bahangayikishijwe cyane no kuba babona aho barara ndetse n'aho bakinga umuse ndetse n'aho bakwisha imvura urumva ko mu by'ukuri ari ibintu bisa n'aho bigoranye cyane kuri leta ya Congo Kinshasa. Yego, ku munsi w'ejo ku mugoroba ku wa gatatu ku itariki ya 14 Gashyantare 2024 mu duce dukikije agace ka Shasha habaye imirwano ikaze ndetse n'imirwano yasatiraga umujyi w'ingenzi wa Sake M23 yamaze kuba yakigarurira bagana kawaya. Iyi mirwano yabereye muri aka gace ka Shasha yasize cyangwa se byarangiye byifashe gute ku ruhande rwa M23 cyangwa se ku ruhande rwa FARDC? Bo kugeza amagingo ya kumirwano yabereye ishasha n'ubundi mumbo ndetse na zabwira mane nukwa ngo byagaragaraga ko n'ubundi leta ya Kinshasa n'ubundi yashakaga n'ubundi kwa yambura yakwambura bari abarwanyi b'umuvetsa n'ubundi turi aduce birangira y'umuvetsa n'ubundi n'agace na kamwe itakaje yewe birangira na leta ya Kongo Kinshasa nk'uko yari ifite muri gahunda n'ubundi yari yapanze n'agace na kamwe n'ubundi yigaruriye kuko n'ubundi byagaragaraga ko n'ubundi bashaka kuba hagati y'umujyi wa Sake ndetse no muri gurupoma ya Mufuni mahafi ya za Shanga muri Byiramane ni ukuvuga ngo n'ubundi bari bafite gahunda n'ubundi ko bakwambura kari agace bagonye bayimuvetsa cyane n'ubundi mufite n'ubundi yirwanye kinyamuro nk'uko isanzwe ibigenza. Yego, imirwano yabereye muri iyi gurupoma ya Mufuni Shanga cyangwa se mu gace kayitwa Bwiremana yaba yarasize uruhande rwa M23 ruhagaze gute, FARDC wo byaje kurangira gute? Bo nibyo nahoze mvuga n'agace na kamwe M23 n'ubundi yigeze itakaza yewe na n'agace leta ya Kinshasa n'ubundi yigeze yambara abarwanyi ba M23. Yego, kawaya kugeza ubu ngubu bikomeje kugenda biteza benshi urujijo aho M23 ivuga ko igenzura Sake ndetse na FARDC nayo ikavuga ko igenzura uyu mujyi, ubundi kugeza ubu ngubu kuri guhari ni ukuhe, ninde uri kugenzura aka gace? Ukuri guhari kari agace karimo karagenzurwa n'abarwanyi ba M23, karimo karagenzurwa n'abarwanyi ba M23. Leta ya Kinshasa gutangaza biriya byose ibigira ngo n'ubundi abaturage n'ubundi batayikuraho icyizere cyangwa se ubutegetsi bw'Ikinshasa ngo batabakuraho icyizere bitewe no kuba mu by'ukuri bikomeje kugenda bigaragara ko kugeza amagingo ya leta ya Kinshasa idakomeje kugana n'ubundi igaragaza imbaraga zo kuba yahangana n'abarwanyi ba M23, ahubwo abarwanyi ba M23 bagasa n'aho n'ubundi bakomeza kugenda bahorusha imbaraga kandi byari byitezwe ko n'ubundi mu gihe leta ya Kinshasa yabona ziriya ngabo za FARDC zitegerejweho n'ubundi bunararibonye bukomeye cyane kuko bwahangana n'abarwanyi ba M23 ariko kugeza amagingo ya kandi n'ikigaragara biragaragara ko nabo amazi basanze atakiri yayandi ahubwo baguma guhinduta bahindura ubundi buryo bw'imirwanire kuko n'ubundi bari bazi neza ko bazakora ibishoboka byose bakirukana M23 ku musozi wa Muremure ndetse na Mushaki ukongeraho na za Karuba birangira n'ubundi imirwano itabagendekeye neza birangira ngo M23 bakubise inshuro cyane birangiye birukanye mu mujyi wa Sake nk'uko abenshi bakomeje kugenda bavuga ko mu by'ukuri umujyi wa Sake n'ubundi ngo utagenzurwa n'abarwanyi ba M23 ngo kuko ugenzurwa na leta na ayo makuru agenda bibwira ntabwo ariyo M23 igenzura umujyi wa Sake gusa
kigero cya 95% ku ijana kandi mwibuke neza ko mu byukuri ya MVT cyangwa gufata uri ya mugi yatanze ituze kwa traje bahasigaye ndetse nabagageje kwa bahonga n'ubundi kwa bagaruka muri rabice n'ubundi bakagaruka mu byabo yego kugeza ubu ngubu bwana kawaja wambwiye uti goma kuri ubu ngubu kuhinjira bisa no biri kugenda bigorana umunsi ku munsi byangombwa bisabwa biri kuba bizaba byinshi kugeza ubu ngubu nk'umuturage w'umunyamahanga uri igoma merewe gute bo kugeza ko ubu ngubu umuturage w'umunyamahanga ari gusana n'ubwango uwo ari kugusana basangana na pasiporo yo mu Rwanda ari gusana ahora n'ibazo bikomeye cyane Dore ko kuri ubu ngubu byakoje kugenda bigaragara ko umuturage wose utuye mu mujyi wa Goma cyangwa se muri Kivu y'Amajyaruguru ugerageza ko yakoresheje ururimi rw'Ikinyarwanda ahora n'ibibazo bikomeye cyane dore ko arakubitwa yewe yanareba n'abikamuviramo urupfu bitewe no kuba mu by'ukuri akoresha ururimi rw'Ikinyarwanda cyangwa se ngo kuba akomoka n'ubundi mu bwoko bw'Abatutsi akaba n'ibyo ngibyo nabyo akaba yabizera rero ku banyamahanga n'ubundi bikoje kugenda bigaragara ko n'ubundi abenshi bakoje kugenda bahora n'ubuzima butari bwiza cyane bitewe no kuba leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi ikomeje kugenda igaragaza ko mu by'ukuri idahangayikishijwe n'abaturage batuye muri Kivu y'Amajyaruguru cyangwa n'ubundi n'ibikorwa by'intambara yego kabaye unyemerera nk'umwanya nsoma iby'inkuru maze ngaruke nkubaza uko ibintu bimeze ndetse nawe nuko ubibona n'ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bwasabwe guhagarika imikoranire iyo ari yose bagirana n'umutwe wa FDL Republika Demokarasi ya Congo ikaba rero yagiye igaragaza ko ubu bufashe ihabwa na FDL ibukoresha irwana ibi rero byo kuba basabwe ko bahagarika ubufatanye n'ibyasabwe n'igihugu cy'Ububiligi binyuze muri kuri minisitiri w'ububanyi n'amahanga wayo Hajalah Baji ubwo rero yibukije ubutegetsi bw'Ikinshasa kubahiriza ibyemezo bya politike bizagiye bifatwa Ububiligi rero bukaba bwikije kuri uyu mutwe FDL rumaze igihe uri mu mikoranire myiza n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ni n'umutwe wafatiye ibihano n'umuryango w'abibumbye wemeje uyu mutwe ko ari umutwe w'iterabwoba binazwi kandi ko umutwe FDL kuri ubu ngubu urimo na bamwe mu basize bagize uruhare muri genocide yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 ndetse kuri ubu bikaba bitangazwa ko uyu mutwe wahawe intebe mu myanya ikomeye mu buyobozi bwa FARDC Minisitiri Rahab Biham akaba yemeje ko igisirikare cya leta ya Congo FARDC ko gikorana byafi n'umutwe FDL mu ntambara imaze imyaka irenga ibiri bari guhangaramo n'igisirikare cya M23 yagize ati ubuyobozi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo bugomba guhagarika burundu imikoranire iyo ari yo yose ya FARDC ndetse n'imitwe yitwaje intwaro irimo n'umutwe FDL yakomeje agira ati ni na ngombwa ko ubutumwa bw'urwango buhamagarira abantu gukora ibikorwa byihuterwa bihagarara burundu ndetse bikaba byarangira mu by'ukuri bwana Kawaya kugeza ubu leta ya Kinshasa yabigiye kwitwara gute kuri ingingo irebana no guhagarika imikoranire iyo ari yose bafitanye na FDL bo kugeza magingo leta ya Kinshasa ntabwo yabikozwa kuko mu by'ukuri abarwanyi ba FDL bafite icyo bamariye zimwe mu ngabo za Afurika ya demokarasi ariko by'umwihariko iryo sirikare cya FARDC kuko magingo aya nibo bahawe intebe ikomeye cyane yo kuba mu by'ukuri bafitanye n'ubufatanye bukomeye bwo guhangana n'imitwe yitwaje ndavuga umutwe yitwaje intwaro wa M23 rero kugeza magingo aya akenshi usanga n'ubundi leta ya Kinshasa ikomeje kugenda ihakana ko idakorana bya hafi n'abarwanyi ba FDL ariko igihari cyo nuko n'ubundi babyirengagiza kandi mu by'ukuri bizwi neza ko ikibazo rikomeye ryaba bazarenda n'ubundi rigizwe n'abarwanyi ba FDL yego kugeza ubu ngubu hari amakuru akomeje kugenda agaruka cyane ndetse ni inkuru gusakara unyemerere ngerageze gusoma utwo nagerageje gukusanya maze nawe utubwire uko ibintu bimeze kugeza isa tuvugana yego kuri ubu ngubu benshi bari kuvuga ko umujyi wa Goma nubwo usigaye utarigarurirwa na M23 ariko wamaze gutandukanywa n'ibindi bice byose bigize intara ya Kivu y'Amajyaruguru
Uyu no muji ufatwa mu rwa mukuru w'intara y'Kivu y'Amajyaruguru kuri ubu ngure rukabutorohewe kuko ukomeje gusatirwa n'imirwano ihanganishije FARDC ndetse na M23. Imirwano yashyamiranyije M23 n'ibiro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa guverinoma ya Kinshasa kugeza amagingo imaze gufunga imihanda ihuza Goma na Rucuru, Masisi, Rubero, Minova ndetse n'intara y'Kivu y'Amajyepfo. Kuri ubu bikaba bigoye kwinjira muri umuji udakoresheje inzira y'ikirere cyangwa se inzira y'amazi. Nta yindi nzira ni imwe ifasha Goma kuvana ibiribwa muri teritwari twavuze haruguru isigaye. Abacuruzi n'abadamu ndetse n'abandi barasabwa kunyura mu kiyaga cya Kivu ngo babone icyo bahaha kiva iminova mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Inzira y'ikiyaga ni nayo rero inzira yonyine isigaye yo kwinjira mu mujyi wa Goma no kusokamo. Biro ni nabyo bigiye gutuma haba kuzamuka kw'ibicuruzwa ndetse ibiciro bikaba bigiye kwiyongera ku biribwa. Abaturage baturiye umujyi wa Goma bakaba basaba ubutegetsi bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi kugira icyo bakora kugira ngo amahoro agaruke. Ni nabyo rero byatumye abaturage ba Goma basaba ko bakoresha inzira iyo ari yo yose ariko bakabasha kubona ibiribwa. Bagana akaba yo kugeza amagingo ya umwuka uri Goma nyuma yaho navuga ku mujyi wa Goma amaze kugotwa n'imirwano. Ni umwuka umeze gute? Bose kugeza amagenda ya n'ubundi abaturage bacye mu mujyi wa Goma ubwoba bwabaye byinshi cyane bitewe no kuba mu by'ukuri bakomeje kugenda basatirwa n'imirwano ikomeje kugenda ihuza leta ya Kinshasa ndetse n'abarwanyi ba M23. Kugeza amagenda rero umwuka ari mu mujyi wa Goma bwose abaturage barasa n'abahangayitse ndetse no kuba bakomeje kugenda basatirwa n'imirwano yewe n'inzira bagendaga bakoresha ubona ibyo kurya kugeza amagenda ya nuko kuri ubu ngubu ifunzwe akariyo mpamvu kubera ko magenga ya ni zimwe mu ngabo zikomeza kugenda zikoreshwa n'ubundi ari kugerageza n'ubundi kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda bakaba ko mu by'ukuri bahazanwa ibyo kurya kugeza amagenga rwose igihari ni uko n'ubundi abaturage batuye mu mujyi wa Goma abenshi batangiye kugenda bahangayikishwa n'ibibazo byo kuba babura ibyo kurya. Yego bahangayikishwa no kubura ibyo kurya. Mu by'ukuri kugeza ubu ngubu i Goma harinzwe gute? Warumbwiye uti mu gace kitwa La Terminise kuri ubu ngubu ntibyoroshye hamaze kurundwa military police naho i Goma umwuka uhari by'umwihariko ku bijyanye no kuba FRDC iri kuhacunga umutekano bimeze bite? Ngo La Terminise kuri ubu kugeza amagenga ya n'ubundi harinzwe military police ariko igihari igihari kandi kinagaragara ni uko mu mujyi wa Goma n'ubundi akomeje kugenda ahakora sitasiyo idasanzwe y'ingabo za MONUSCO yewe ukongeraho n'ingabo z'abarundi aho kugeza amagenda kuri ubu ngubu bikomeje kugenda bigaragara ko mu by'ukuri niba badacunga uriya mujyi wa Goma bishobora kwisaba n'ubundi bafatwa n'abarwanyi ba M23 kuko amakuru ahari njye ubwanjye njye niboneye kandi ngerageza no kubona nayasohoza ni uko ikibuga cy'indege cya Goma kugeza amagenda ya ntabwo uko hari asanzwe hagwa indege uko ubu ngubu bimeze kuko mu by'ukuri hari hatangiye kugenda hagwa indege nkeya cyane zitandukanye n'indi minsi urumva ko mu by'ukuri hatangiye kugenda bikekwa ko n'ubundi mu mujyi wa Goma ashobora kuba harinjije bamwe mu barwanyi ba M23 mu buryo bw'ibanga kugeza amagenda ya n'ubundi rero ubwo ngubwo nibwo bw'ikekwe ruhari mu mujyi wa Goma aho bivuga ko n'ubundi isaha ku isaha rwose bitewe n'imirwano irimo kubera mu kibaya cya Nyiragongo muziko mu kibaya cya Nyiragongo no kundi by'umwihariko mu kibaya cya Kibumba ahabereye imirwano ikomeye cyane ejo bundi birangira agasozi ka Kanyabuki ndetse na Kanyamishwi kambuwe abarwanyi n'ingabo za Patrick ndavuga ingabo za Marawi ngiye gukongeraho n'ingabo za FARDC ndetse kongeraho n'ababagarenga urumva yuko rero mu by'ukuri kugeza amagenda ya usibye kuba mu by'ukuri ingabo za leta ya Kinshasa zifite ibirenda bikomeye cyane yewe za Kanyarucinya ndetse na za Ndosho urumva ko mu by'ukuri FARDC n'ubundi isa nayo yacungiye umutekano mu mujyi wa Goma kurusha uko yawucungira n'ubundi mu nkengero zawo ziri kuri ko nabivugwa ko n'ubundi mu nkengero ziriya mujyi wa Goma n'ubundi abarwanyi ba M23 bari hafi. Yego hari amakuru ari kuvugwa mu buyobozi bw'intara y'Kivu y'Amajyaruguru ku rwego rwa gisirikare ho byifashe gute? Bwana Kabaya amakuru agezweho kuri Peter Chirimwami kugeza amagenda ya makuru agezweho kuri Peter Chirimwami nuko nawe yagize ubwoba bukomeye cyane aho kuri ubu ngubu ngo hari icyombo kirifuza kigaparika mu gituku
bo kimuzanye kimuvanye muri kipe y'amajyepfo ndavuga kimuvanye za Bukavu akaza n'ubundi agakora inshingano ze nk'uko bisanzwe kuko yamenye ko urugamba ruri kugenda ubwo yarangiza amasaha nimugoroba akongera agashyira muri cya cyombo kikamusubiza i Bukavu. Ni ibintu byateje abaturage urujijo yewe n'umwuka atari mwiza n'ubundi muri FARDC kuko mu by'ukuri umuyobozi nk'uri ushinzwe ikigo cy'amajyaruguru mu bijyanye n'umutekano reka bikomeje kuntu bigaragara ko nawe ubwo yagezwe ubwoba bikomeje kugenda bibera muri kigo cy'amajyaruguru. Yego bwana Kawereka tugushimire cyane ubwo ukomeze dushakire n'andi makuru ugende tugezaho izindi update zitandukanye. Murakoze cyane.